Shalom, nizere ko umeze neza kandi Imana ikikurinze, kandi nta gushidikanya izaguha gusoza umwaka neza. Now, ndaguha kandi ndagushishikariza gusoma iyi Zaburi yose. Nyitanze mu Cyongereza ariko wayisoma mu Kinyarwanda. Binjemo aho nari nicaye, ntekereza inshuro nyinshi umwanzi aza ku buzima bw'umuntu, ukareba iburyo n'ibumoso, ukareba inyuma, ukabona ibintu byose nta na kimwe kiri gukunda. Wareba aho uri naho ukabona ni ibibazo gusa. Wakwibuka ko uri kujya imbere ukibaza se ndimo ndagenda koko? Mbese nawe bikakuyobera bikagucanga. Ariko nanicaye ndi gutekereza ku iyo scenario, how sometimes we find ourselves in such unfavorable situation, condition, bikagucanga. Nibwo numvishe verse mu mutwe wanjye ngo mbese gutabarwa kwanjye kwavahe? Whence cometh my help? Hanyuma nibuka igisubizo kivuga ngo gutabarwa kwanjye guturuka ku Uwiteka. Iryo ribaye ijambo mu mutima wanjye riremereye cyane, ryashawundinze very strong, and I'm hoping and believing that it would do the same, even far better mu buzima bwawe. Imana ikubera ubutabazi. I don't know what your friends, your family have ever tried to do on your issues to get them fixed. Ariko, may the Lord show up. Imana ikwiyere this coming week. It is not yet over. Listen, haracyari iminsi muri uyu mwaka. Don't curse it yet. It may have not been a good year in any way, but don't curse it yet. I still believe ko hakiri byinshi mu kuboko kwe. Bibiliya yanjye iravuga, Yesaya niwe ubivuga, ndavuga ngo ukuboko kwe kwaremye isi gushyiraho fondasiyo yayo, ngo kubamba ijuru. Ndibaza niki cyakunanira? Ndasenga ngo abyuzuze, ndasenga ngo abireme. Don't curse it yet. Umwaka buretse kuwuvuma, haracyari byinshi yakora mu munsi umwe, mu minsi ibiri, ndetse irenze iyo isigaye. Ndasenga ngo ahindure page, ahindure amapaje, ahindure amagambo, ahindure ibyiyumviro, ahindure memories. Ahari uwatangiye arira yaseka. Maraska terevoska barata melandros kavarashata yaba. Ndasenga ngo yongere yohereze ubutabazi bwinshi ndetse burushije, kuko ni Imana yawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. May my God do good to you.